Yego. Nyuma rero nibwo Imana yongeye kuduha ibindi twahanuye. Kandi nabyo bikomeye ari nabyo Imana idubagurukije muri iki gihe ngo tubisengere ntibisohore. Yego. Kuko ni bibi ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza. Abanyarwanda barabizi ko nabihanuye 2:3 byazapfa gasigaye 1/3 amafi yo mu nyanja yazapfa. Uzi ko muri iyi minsi Imana dutegetse kujya gusengera ikivu? Nibyo. Abantu bisi baravuga ngo bararwana. Babanze baturasire iriya myuka mibi. Ntibanayirasa kandi ko ntiraswa n'amasasu. Ntibayishobora. Nubwo ngo Satani amaze gupanga impfu zatungurana. Zigatungurana hano mu Rwanda, zigatungurana muri ibiyaga bigari. Yego. Kuko mfite iyerekwa ko abantu badasenze akarere kose gashobora gushya. Banyarwanda banyumva baza ubuhanuzi nahanuye ndi guhanura ko Satani apanga ibintu kugira ngo abantu bazapfe benshi. Kandi ibyo nabihawe nyuma. Iyo mbihanura harya abantu bambwira ngo ibyo nibyo hanuye mbere. Oya, umuhanuzi ntayobowe ibyo hanuye mbere, ntabayoboye n'ibyo hanuye nyuma. Yego. Ibya nyuma rero nibyo Imana yavuze ngo bishobora kuba bibi kuruta ibya mbere. Zaburi nshya. Yes, bakunze bazabona icya turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mugubwe neza aho muri hose, kandi ineza y'Imana ibane n'umuntu wese udukurikiye. Nyuma y'umwaka ngira ngo urenga, amaso yanjye abonye umuhanuzi w'Imana, ndonge ndamubonye. Aho neza. Yego. Nanye nange ndakubonye. Iminsi myinshi cyane. Iminsi ni myinshi, ariko iba myinshi igahimwa n'umwe. Igahimwa n'umwe. Yego. Ubwo rero uyu munsi wa none urayihimye yose. Buriya baba bishaka kuvuga icyo umuntu cyangwa bisobanura ko iminsi irasa ariko ntihwana. Ese burya? Yego. Igihe abantu bamara batabonana ariko igihe kikagera bakabonana. None uburiho nabi ejo ukabaho neza. Yego. Nigeze nsoma icyo gitabo cy'umugore wari ukize cyane nyuma arakena akajya ateka intete imwe y'igishyimbo. Yaratekaga bakamena. Niwe wanditse igitabo ngo iminsi irasa ntihwana. Iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. N'umwe. Rero twatumaze tubona ariko none turabonanye. Mbishimiye Imana. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe ko impuje nawe kubera ko nawe ufite ibintu byinshi cyane. Numvaga by'ibibazo bimbyiganiramo kandi nkumva ni wowe ugomba kubisubiza. None Imana irabikoze. Amena. Nyemera rero tubanze dusenge Imana hanyuma tuze kuganira twisanzuye neza, tumaze kwizera neza ko iki kirere twakibohoje mu izina rya Yesu. Amena. Ni karibu. Mana, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu turagushimiye kuri mikoro za Zaburi nshya, aho nicaye uyu munsi nganira n'umugaragu wawe ariko tuvuga cyane iby'ijuru, cyane ko iki kinyamakuru ari byo gitangaza. Mwami Yesu, abazakurikira ibi biganiro aho bari hose bazafashwe n'ijambo turi bubabwire, bazafashwe Mwami Yesu n'impuguro turi bubabwire, bazafashwe n'ibyiza byose bica kuri uyu muyoboro. Niyo mpamvu tubasengeye abari mu Rwanda, bari muri Afurika, bari hanze, Aziya, Buraya, Amerika, ku mpera y'isi hose, abagerageza gukurikira Zaburi nshya kugira ngo bakomeze bafashwe n'ijambo ry'Imana, natwe kandi tujye kuganira tuyoborwe n'umwuka. Ari umugaragu wawe, yoborwe n'umwuka, nanjye nk'umutumirwa yoborwe n'umwuka, uriya mukameramani n'aba bashyitsi batugose bose bayoborwe n'umwuka. Aha twinjiye Mwami Yesu, ni ukubera gukurikirwa n'abantu benshi n'urusengero rusengerwamo n'abantu benshi, niyo mpamvu tuba twifuza ngo tuyoborwe n'umwuka. Urakoze, urakoze kubidufashamo mu izina rya Kristo umwami wacu. Amena, amena. Amen. Shalom, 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 shalom. Yego. Mbere yuko wenda nkomeza, ndashima Imana cyane ko nubwo tutari duherukanye, Imana ikomeje kugukoresha mu buryo butandukanye, haba ubugaragarira amaso y'abantu n'ubutagaragarira amaso y'abantu. Imana yarakoze cyane kuguha umuyoboro mwiza wo kunyuzamo mesaje z'Imana ndetse n'uburyo butandukanye bwo gusengera abantu, ariko kandi nanone bijya biryoha kandi bikaba byiza iyo umuntu agize umugisha wo guhura n'umukozi w'Imana, bimwe na bimwe umuntu aba yibaza akaba yabisubizwa.
mbere yuko nkubaza ibibazo byinshi mu minsi ishize hari ikiganiro twigeze gukora ngira ngo hashize nk'umwaka n'indi minsi mikeya ushobora kutabyibuka. Icyo gihe twakoreye muri ofisi yacu aho twakoreraga kera dukora ikiganiro, ariko niba mbyibuka neza icyo gihe Imana yari yaguhaye ubutumwa bukomeye cyane bw'uko ugomba gutangira kuzenguruka igihugu ugisengera. Sinzi niba yuka amatariki, ariko icyo gihe dutambutsa ubwo butumwa cyangwa se n'iyo message n'ibihe urimo winje mu byo gusenga, abantu benshi cyane byarabanejeje, abandi batangira gufatanya namwe, nikiza ko ndari na benshi bagiye babahamagara kugira ngo babaze uburyo bwo gusenga kugira ngo mufatanye. Twarafatanije na benshi kugira ngo byagenze neza. Ariko ndashaka wenda kwita nkubaza impere yaho ngaho, kirya gihe nibwo wahise utangira cyangwa haciyemo iminsi ubona gutangira? Burya igihe tuguha ikiganiro ntabwo mba ngiye ku amateka, njye sinjya mfata cyane amatarike. Ndakora gusa ibindi simbifata by'amatarike. Yego. Ariko navuga ko burya twahise twagiserera. Yego. Mu bintu byo gusenga, mu bintu byo kuzenguruka igihugu, mu bintu bijyanye n'amayerekwa, urabizi nyine ko umurimo wacu no gusenga tukakorera mu nganzo Imana yaduhaye ni inganzo y'umwuka wera. Yego. N'uwerekwa kerekwa uhanura gahanura, impano ni nyinshi cyane. Yego. Nganje impano nkoresha nderekwa ndahanura. Imana yintegetse rero hamwe n'abo dufatanije baririra igihugu nawe urimo zikuru umunyamasengesho. Twarazengurutse n'ubu turacyazenguruka. Wow, Imana ishimwe. Kuko igihugu ni kinini. Yego. None rero twebwe turi no kuzenguruka ibihugu bitandatu. Bitandatu. Urumva ibihugu bitandatu ni byinshi. Kandi turabigendesha imodoka nta ndege. Ariko Imana ikadushoboza. Imana ishimwe. Kubera ko amasengesho njya mbwira abantu ngo amavuta y'umuhanuzi aratemba. Aratemba. Amavuta y'umuhanuzi buriya aratemba. Naho nicaye bari gutemba ajya mu kikibaya kiri hano hepfo. Yego. Niba ndi mu Rwanda amavuta aratemba, kubite Tanzania, kubite Kenya, kubite hariya, kubite na nuko umuhanuzi burya baho. Yego. Nibyo twatura biragenda. Biragenda bikagera kure. Niyo mavuta twasizwe kandi nge nubaha. Kuko amavuta abantu b'Imana basizwe agomba kubahwa. Hari igihe Dawidi umugaragu yaragiye kwica Sawuli, ahubwo ati umwanzi wacu uriko Imana yamutugabije waretse nkamuca igihanga. Ngo Dawidi aravuga oya, yarasizwe. Dawidi wubashye amavuta ya Sawuli kandi arako kumwiga ngo amwice. Kuki twe tutakubahana mu mavuta twasizwe? Reka mbwire abana bahanura, mbwire abantu bafite umwuka w'Imana, bafite impano z'Imana, tujye twubahana mu mavuta twasizwe. Ako kandi nako sinagasiga. Ndakumvishe neza. Ni akantu keza cyane. Ujye ubambwira nawe kandi nk'umunyamakuru. Ndababwira n'ukuri. Yego. Nkundira rero mbere yuko wenda twinjira neza mu mamesaje y'Imana n'ubutumwa Imana irimo iratanga muri ino minsi, cyane ko n'ubundi ufite ubutumwa isi yose ikwiriye kumva. Mbanze mpere ku kiganiro duherutse gushyiraho ejo bundi kimazeho iminsi igera muri itandatu niba ntibeshye, hagati y'itandatu n'irindwi. Ni ikiganiro cyateje impaka mu bantu benshi cyane, abantu wenda bakivugaho ibintu bigiye bitandukanye, ariko kandi kikaba cyari ikiganiro twari twagaruyeho, twari twarabanje gucishaho mbere nk'uko nabibabwiye, ariko nyuma tuza kukigaruraho. Kiza guteza impaka mu bantu bamwe na bamwe muri komantere, ndetse wenda n'abantu wenda bagiye bagerageza kuba babavugisha. Ndagira ngo wenda tubihere hasi mo gatoya. Kirya gihe uduha mesaje wari watubwiye ko ugiye gutangira kuzenguruka igihugu ndetse n'ibihugu muri rusange, Imana yari yaguhaye ubutumwa bumeze buti? Niye mpamvu wari ugiye gutangira kuzenguruka igihugu? Kirya gihe duhura Imana ari duhaye mesaje, hari ibintu Imana yari imaze kwerekana byagombaga kuba mu kwezi kwa kamvuga umwaka wa 2022 mu kwezi kwa karindwi. Yego, ndumva hari muri 2022 hari
iby'Imana rimaze kunyereka kandi bisongerera ibyo nari naravuze mbere. Yego. Mbere. Wari warahanuye mbere. Mbere. Kuko ubutumwa bw'Imana bugenda bwuzuzanya. Yego. N'iby'Imana bigenda biza byuzuzanya. Nuva rero ngo icyo gihe bifiterekwa bivuga ngo niduhaguruke dusengere ibiyaga bigari kuko Satani ari gupanga, burya Satani ni upanga iby'intambara, ni upanga ubwicanyi, ni upanga ibibi. Rwose abantu babyumve. Yego. Imana si itanga ibibi. Ahubwo biri ravuga ngo iby'Imana yibwira kutugira ni ibyiza, ntabwo ari ibibi. Yego. Ngo ibyo bigahinduke bikaturema imitima y'ibyo tuzabona hanyuma. Ariko Satani apanga intambara, apanga ubwicanyi, agaba abadayimoni aho ari, aba ari kugaba. Nawe agira ingabo. Z'abazimu n'abadayimoni mbega ukuntu bazi kurwana. Abantu bise baravuga ngo bararwana. Babanze baturasire iriya myuka mibi. Ntibanayirasa kandi kuko ntiraswa n'amasasu. Ntibayishobora. Nubwo ngo Satani amaze gupanga impfu zatungurana. Zigatungurana hano mu Rwanda, zigatungurana muri ibi biyaga bigari. Yego. Kuko mfite iyerekwa ko abantu badasenze akarere kose gashobora gushya. Banyarwanda banyumva bazi ubuhanuzi nahanuye ndi guhanura ko Satani apanga ibintu kugira ngo abantu bazapfe. Benshi kandi ibyo nabihawe nyuma iyo mbihanura hari igihe abantu bambwira ngo ibyo nibyo hanuye mbere oya umuhanuza ntayobowe ibyo hanuye mbere ntabayoboye n'ibyo hanuye nyuma ibya nyuma rero nibyo Imana yavuze ngo bishobora kuba bibi kuruta ibya mbere kuko ni ibintu byafata akarere kose kandi ngira ngo no muri Congo abantu barabyumva ibiriyo barumva hari umwotsi ucucumba hari i Burundi nawe uvuze muri iyi minsi ni ibintu bishobora guturika mu masegonda kandi bigafata akarere kose nibyo rero twahagurutse Imana duhaye 2022 turasenga turabihagarika 2023 turabibuza buryo umuntu uzashobora kubuza ibyenda kuba bitari byiza hagakanwa n'icyo Imana kaduhereye hano dufitemo amagambo ahagarika ibyenda kuba haleluya niyo ma 2022 abantu bawusimbutse bakagenda bakagera 2023 Nayimana ikayiduha tukayisimbuka tukagera 2024 none nayimana ikabiduhaye twakomeza gusenga nayo imana ikadusimbutsa tukijana mu yindi myaka no mu yindi myaka birashoboka imyaka imana tugeneye kurama irayizi ariko nicyo twahagurukanye rero n'icyo turi gusengera muri iyi minsi imana ishimwe cyane nubwo bitandeba ariko birakureba kuko nawe uri umunyamasengesho nayo mvuga nti ikibazo ngiye kubaza nubwo kitandebaga urihangana ngikubaze muri ubu buryo mu buhamya waduhaye watubwiye ko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi hari bitewe n'ubuhanuzi wagiye uhanura ngira ngo wenda ahari mbanza ari imbere yaho watubwiye ko wagiriwe nabi urakubitwa ku rwego n'uyu munsi ugifite imvune z'ibyo wakoreye cyangwa se ry'ihohoterwa wagiriwe cyangwa se sinzi wenda ijambo nakoresha ryoroshye ariko donc warakubiswe ugiye ku rwego nyine hari ingingo zimwe na zimwe zimugara n'uyu munsi ukaba ugitoreka n'uyu munsi n'uyu munsi ngira ngo ujye ureba n'uburyo ndiyenda yego icyo gihe Imana ikwereka ibyago cyangwa se iguha ubutumwa bw'ibintu bishobora kubaho ariko wowe Imana igatanga n'insinzi z'ibyo mukwiriye gukora nk'abanyamasengesho dukwiriye gukora nk'abanyamasengesho niyo yo gutegereza ko ugomba kuzenguruka inabizi neza yuko hari ibyo wakorewe unazira ubutumwa yaguhawe yaguhaye Imana buriya ni kwikoresha Imana ni kwikoresha burya kugira ngo ikoreshe Paulo yarabanje mu kubita hasi ijisho rirameneka nyuma irahindukira amubwiye ati sha zenguruka uvuge ubutumwa Paulo ngo arigendana imyaka myinshi ngo akaba arya yiriza ubusa ati nkiza Imana ikamubwira ati ubuntu bwanjye buraguhagije yego yararikoranye rero ngira ngo cyo biri byita igishakwe gishakwe yakoranye kurinda apfuye ntabwo yigeze apfakize yego nange rero ikunkoresha n'ubumuga natewe ni mu gihe kandi nange ndabyemera kubukorana n'ubumuga bukomoka kuri Jenoside yakorewe Abatutsi abatwukurikiranye kuri Meshake TV 7 n'izindi nkore nyinshi nagiye ndya mu mashyaka mu gihe cy'amashyaka narakubiswe narakubiswe cyane mu gihe cy'amashyaka ndi guhanura mu gihe cya mitingi mu gihe cy'amashyaka menshi kiragiye nyine mbere yuko yabyara Imana apfa nuvangwa izo mvune zose rero zirakomatanije cyane muri njyewe kwa turi guhanura iby'icyo gihe nyuma birasohora kuko ibyuma binyere bigomba gusohora nyuma hakaza ibindi yego nyuma rero nibwo Imana yongeye kuduha ibindi
twahanuye kandi nabyo bikomeye ari nabyo Imana idubagurukije muri iki gihe ngo tubisengere ntibisohore yego kuko ni bibi ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza abanyarwanda barabizi ko nabihanuye bibiri bya gatatu byazapfa gasigaye kimwe cya gatatu amafi yo mu nyanja yazapfa uzi ko muri iyi minsi Imana dutegetse kujya gusengera ikivu nibyo amafi isapfiri ikiyo Yesu Imana irashaka kubihumeka byose bibaho Imana nibishaka kombaho izi ko dukeneye no kurya amafi hariya ni ngombwa ngo dusengere inyanja n'amafi abeho nibiguruka mu kirere tubisengere kuko yakagagari birabyo mu kirere birapfa nabyo birapfa naye amafi yo mu nyanja arapfa cyane n'inyamaswa zo mu bihuru zirapfa nibyo rwose wabonye inka ziraswa hariya muri Kongo nore si inka niki muri jenoside batemaguraga abatutsi bagatemagura n'inka zabo nore si inka n'abatutsi nore si inka zipfa Kongo n'abatutsi n'abahutu se rero akagiyo kaje kazira amatungo kazira abantu niyo mpamvu Imana itubwiye ngo tubisengere byose bibeho bihumeke yego rero nari ndimo nibaza nti mu ntege nke zawe ufite bitewe n'ibyo bintu wagiye gukorerwa kubera gukorera Imana nahoze nibaza wenda n'abadukurikiye bashobora kubyibazaho bakibaza bati umubyeyi wacu ko akuze nta n'imbaraga afite bikiyongeraho n'ubwo bumuga abasha kuzenguruka igihugu bigakunda ese ineba akizenguruka bigenda bite hari no munsho akwibaza yuko ushobora kura kuba uri umusaza bifitiye amashyo uvizanyagataru ufite ibikingi kuburyo uvuga uti ninchaka kuzenguruka ndaza kugurisha inkebyire mbe nkoresha yo ngayo gutyo gutyo bigenda bite ufashe ukuntu bigenda abantu Imana yaho umugisha ariko bo baha Imana ngire cyo nako ngako nibo banteruye yego nibo banteruye bamfashe mu maboko nibo banzengurutsa izo ngendo zose badukodeshezaga amamodoka tugendamo batugaburiraga baratugaburira yari ngendo za kure badukodesheza hoteli turaramo ibintu byose nibo babikora yego ni baba nibo baha Imana ariko Imana yahaye yahaye umugisha na nibo muri iyi minsi hari umugabo Imana yuje mwiyerekwa ntabwo nza amazina ye Imana imwiza mwiyerekwa ariko naga nari nifite Imana yabimbwiye kera narushye nagenza amaguru Imana irambwira ngo nzaguha imodoka nyuma uwo mwana Imana iza kumucisha mu iryo yerekwa iryo yerekwa rero yamunyujijemo abantu bararyitabiriye cyane yego nibwo buryo rero dushobora kuzengurukamo nibwo buryo ndi kuzengurukamo kugenza amaguru byo singi bishobora mubiri wose urajegera ngwe sinjora no kugera imyota 30 ariko iyo ndi n'imodoka ndagera nkagera w'ingeza ngasenga nkavuga nkagoruka nkaruhuka ikindi gihe cyagera nkagenda nuko turi kugenda n'ubu turitegura kugenda rwose nyuma y'amatora gato cyane yego nabo rero nabo ngabo nge nabyumva ariko ngira ngo icyo kintu turuze kukigarukaho neza mu buryo burambuye kugira ngo wenda abantu barusheho kubisobanukirwa kubera ko namaze gusobanukirwa yuko iyo ivuga butumwa atari ukuvuga gusa gukora ivuga butumwa burya niyo umuntu agize icyo akora ku muvuga butumwa cyaze ku mukozi w'Imana burya baba bafatikanyije iyo migisha barayigabana imbere y'Imana kubera ko haba ari ibyo atakora cyatageraho atabonye amaboko y'uwo muntu wenda turuze kubigarukaho nyuma ahubwo unkundire ndacyari kuri ku kiganiro duherutse gusohora ndakigateza impaka mu bantu icyambere wenda urakidusobanuriye utubwiye yuko kuzenguruka igihugu wabitangiye muri 2022 yego niko watubwiye mu kwezi kwa karindwi bitewe n'ubutumwa Imana yari yaduhaye cyangwa se yari yaguhaye wari wanabwiye n'abanyarwanda ugatangira kuzenguruka ariko ufite n'abandi bantu mufatikanyije hanyuma muri icyo kiganiro n'ubundi harimo ijambo cyangwa se ubuhamya watanze uvuga yuko wahagaze imbere y'abantu benshi cyane umuyobozi wari ho icyo gihe cyangwa se perezida yaje kwiyamamaza icyo gihe hari Gisenyi ngira ngo niba ntibeshye Gisenyi ni naho murugiwe mu rugo iwabo Gisenyi sinzi neza niba ariko ndako ndumuntekereza ko ari iwabo kuko ni nge wabivuze nange wabikoze no buhanuzi twahanuriye kuri stade yitwa Kamaramaka yego cyari gihe cyaza mitingi bari w'icyo gihe bazi icyo bita mitingi ni nka campaign ni nk'uko nyine president ajya kwiyamamaza yego
tujya rero Imana indazi joro njya kuri stade yari integetse kujya guhanura iby'urupfu rwe yego ni habyara Imana rero hari muri 93 twitegura kujya muri wa mwaka wa maraso 94 icyo gihe rero nibwo Imana integetse kujya kuhanurira ndetse mbanza no kwanga ariko Imana ifite ukundi ikoresha kuko habaho no guhata abona ingufu zayo Yeremiya yajyaga avuga ngo iyo mvuze ngo reka nceceke simbivuge ngo numva umuriro unyakamo ngo nuko simbashe kwiyumanganya ngo akaruhuka ruko avuze nagiye navuze kubera umuriro wanyatsemo ariko ndabivuga nicyo gihe rero abantu bazi ubwo buhamya nabuvuze cyane kandi ni ibintu byabaye si tekenika hari abantu bujya bajya batekenika mu by'umwuka ariko bajya batekenika mu mishinga batekenike muri politiki batekenika ibindi ariko mu murimo w'Imana ntibagatekenike kuko nutekenika Imana izagutekenika kandi yaguhana bibiri igivu abantu zibazahanwa kuko bihuse bakavuga Imana itavuze ngero ntabwo nihuta ngo mvuge Imana itavuze nihuta kuvuga Imana yavuze icyo nicyo rero navuze ngira ngo nibyo ku kiganiro naguhaye nigeze mbikubwiramo yego yego ni bya kera muri 93 yego yego aha ngira ngo ibyo nabyo birumvikanye ko ari ibintu byahahise hanyuma ikiganiro twasohoye icyo gihe ndumva niba nibuka neza cyaravugaga ngo nahanuriye president ko azapfa ari kwiyamamaza Nuwo. Uwo ngo habyara Imana. Nyine ubwo yarapfuye ubu ntari kwiyamamaza ko gukeketse niba ari kuzimu biyamamaza ariko no bikuzimu batamamaza. Nta mashyaka bikuzimu, nta politiki zikinirwa ikuzimu, barahacecekerwa. Ariko icyo gihe byabayeho. Byabayeho. Yego. None se mukozi Imana. Ibi bintu hari abantu benshi babyumvishije bitewe n'ukuntu bakuzi nk'umukozi w'Imana kuva muri iyo myaka yose kugeza n'uyu munsi ugikorera Imana barabyumvishije ariko umvishe n'izindi message ugenda utanga nyuma yaho bakarushaho gusenga ariko akabona abandi bantu bagiye bavuga batari ko uyihangane kubikoresha aya magambo bagiye bakoresha bati iki gisaza kukigihanura ibintu bibi kukigora kivuga ibintu biteye ubwoba guyikini ubwo bagende kuri ya message avuga ko ugiye kuzenguruka igihugu hanyuma abandi bakavuga bati kuki muzehe akunda gukoresha umugabo witwa ngo Magayane ngo Magayane yarambiye ngo ibyo naruza hano ruzabihanura kandi akabafatwa ngo nk'umupfumu cyangwa se nk'umuraguzi w'umutwe abantu wenda bafata umuhanuzi nkawe bakavuga ibintu bishobora kuba bibi ariko umuntu naramuka yitwaye nk'uko Imana ishaka Imana yibuze gutanga intsinzi ubyakira gute iyo bikugeze mu matwi Mbari kibazo kijya kishimisha no kugisobanura nkagisobanura neza abantu ni babanze bamenye ko icyo bita umuhanuzi ni umuntu ubwirwa ibizaba mu kirundi bamwita umuvugishwa kuko hari kimwicayemo kimuvugiramo ni ijwi ryurangurura mu butayu Yesu ararangurura muri we Imana iravugira muri we Haleluya umwuka wera aravugira muri we. No kuvuga rero abatabizi nibo babitera comment cyane. Ntabwo umuhanuzi ahora hanura ibyiza gusa. Nababandi bahora bahanura ibyiza gusa. Mbo ntawe mvugaho cyane nta niwo ntungura utoki. Ariko ndagira kugubwira ko ubutumwa bwiza icyo bubereyeho no kugira ngo abantu bahinduke bahindukire ubutumwa bwiza icyo bubereyeho no kugira ngo umuntu amenye ibyenda kuba nibizamubaho noneho rero iyo nyirabyo ageze gucyagahindukira cyangwa agatereta Imana hari igihe Imana ishobora kubihindura birashoboka birashoboka Hezekiya yatumweho ko agiye gupfa ndetse wamutumweho yagiye amubwira ngo raga babyita bibiri byita gutanga gutanga n'ukuraga urabona ndi umusaza ashobora gukoranya abanyanya nkubwira nti muze ntange we ngo uhaye iki ngo uhaye iki ngo umuhanuzi yavuga tanga raga raga kubera iki kuko ugiye gupfa Yeremiya ngo ahita arahindukira areba ivure ubundi nta mugabo urari ivure nta n'umugabo ureba ivure mugabo iteka ryose areba imbere abaryamye
bahita ku mushyigiko noneho rero bari bivure ubwo no vuga ngo yumva ko nta gaciro gifite nta nubuhangange kandi ubwo kugiye gupfa koko nta nagaciro gifite ngo ariko abwira imana tubu ntiwanyongera imyaka yo kurama ubuyongereye ntabwo narama imana iramure buko ari kurira iravuga ati sha reka ngusove nkongere 15 nose ntiyayiramye ahubwo abahanurirwa nibo batamenye uburyo batereta batereta imana naho umuhanuzi icyabwiwe nicyo avuga nge ndakubwira ko nanuriye abantu benshi kuko nabahanuriye ibyago sina preza gusa sina abantu zigusa buriya mfite n'umupastor witwa Gasangwa Vedaste twahanuriye iwe mu rugo ngira ngo na madamu ndamusubije yitwa Pacific aririmba muri Hoziana ngira ngo yagiye kwa representant legal simomana atumate abantu mubirukane umugore twari kumwe ari umuhanuzi nawe ariho aravuga ati reka tuzataha ruko tumaze kumushyinguraho kandi twatashye ruko Vedaste tumushyinguye twamushyinguyeho ashyinguye n'igihogwe kandi igihogwe ntiyashyinguye ari n'abandi uramanuye ko ari bupfe nyine urumva niba Imana ivuze ngo raga uraraga cyangwa wagira ukuntu bitereta we nyirabyo urabitereta Imana ikagira ukundi nyine yabigenza ariko icyo umuhanuzi ahawe kuvuga nicyo dukwiriye kuvuga yego icyo Imana ishyize mu kanwa kacu nicyo dukwiriye gusura kandi mbwire n'abadukuriye kuri umuyoboro Meshake TV 7 urimo rw'umuhanuzi ntabwo nyine ruhanura ibyago gusa hari n'ibindi byiza imari dushyiramo kandi tukabivuga yego kandi iyo tubivuze plaisir birasohora buse nkuzaniye abantu nahanuriye ibyiza uyu munsi babyicayemo nuko umuhanuzi ibyo ntagomba kubyirata ngo nahanuriye kanaka n'ababana birirwa babivuga mbabwire ngo baracyari abana mu mwuka ngo nge nahanuriye kanaka ngo sinabwiye kanaka ngo sinamubwiye kwagura imodoka ngo zani turu bazajya babafunga uyarya bayabanigana ubu nicyo wariye ntona kirata ubuse bazi ngewe ndya ngahe ko ntajya mbivuga se tuhamugane oya ntabwo nabivuga cy'umugabo yari akirata ntabwo cy'umugabo yari akirata ahubwo ushima n'imana yanabikoze yanakoresheje n'uwo muntu yego rero ntabwo ngiye nakubwira ngo kanaka ari gushatse nk'abatemwe uri umunyamakuru nakubwira ati do nkakunyuza aha ni dore uyu mwana yari umukene namuhanuriye etaje si ngiyi ubuhanuzi bwiza hari n'uwo nigeze mpanurira ibyiza namubwira nti uzagura remoruke ati imana yarabimbwiye ntuzajya hanze imana yarabimbwiye muhanurira ibintu nkabina ati yo aramubera cyane imana yamubwira ati mubwire ngo nyoko araroga namubwira nti ko imana ngo ko nyoko araroga abarandikuye anjugunya nkari ngo ibyo yavuze byose bitesha agaciro kuki yemeye ibyiza ntiyemere ko nyina aroga kandi mutuma nyina ndamurondora nyina arabuzana ngaho umugabo yikubita asa ati burya uri umuhanuzi nuko umuhanuzi akora ushobora guhanura ibintu bitatu nkaguhanura bitatu ariko nkaza kugereka ikindi kiri bukurye yego ubwo rero icyo kiri bukurye iyo ari icyaha urihana iyo atari icyaha uremera nyine kuko umuhanuzi akazi ke ni ukuvuga hari abantu bayavuga ngo ni wowe wishabye nose njyewe umuhanuzi arica guhanurira abantu bagapfa nose umuhanuzi arica oya ariko imana imbwiye ngo bwira perezida ari umwana wambwiye ati Meshake uzapfa nk'ubwo iyo mpita mpfa abarihize agira confidence ati simbivuze agahita apfa ariko niba avuze ko umuntu apfa ubundi buhanuzi buranihuta bw'ibyago burya umuntu uguhanura ibyago akakubwira ati birabaye burya ushaka kwita usenga vuba kuko ibyago birakubita vuba cyane ubuhanuzi bugenda gahoro muri Rolanti n'ubw'ibyiza kuko satani arabutangiye kuko umugisha Imana itanga nta mubabaro wongerwamo niyo mpamvu biza buhoro kugira ngo Imana ibitegurire aheza n'uburyo izabirinda n'uburyo bizaramba niyo mpamvu bitinda ariko ibyago ni vuba vuba nyine kuko ntibiramba none se kuki haboneka abantu benshi nyine bakuvuga nayo cyangwa bagutuka kuko urakoze umuhanuzi icyo abereyeho ni ugutukwa ni ukuvugwa nabi kubera nyine ko dukora nk'abaganga muganga yajya gutera urushinge urababara burya ko baje ntumukunda ntabwo umukunda ntabwo umuhanuzi kandi abereyeho gukundwa kuko umuhanuzi ntabwo abereyeho gutanga ibiryohereye nk'isukari cyangwa iby'abantu bashaka gusa ntabwo abereho gutanga ibyo abantu bashaka gusura koze cyane abereho no gutanga n'ibisharira kandi umuhanuzi burya agendana n'umuti
kandi umuti uri hano mu biganza byacu umuti uri mu kanwa kacu nyine akanwa k'umuhanuzi kararema kandi ibiganza by'ubuhanuzi ibiganza nabyo birarema yego icyo nakwa turonga gutunga ikiganza imana yakiguhereza yego yego ubundi umuntu uzi neza umuhanuzi aramwitondera yego ntanapfa kumuvuka uko ashaka ntanava kumunegura uko ashaka ngirango urabiza bajye banegura Mose hari nabagabo batatu imana yigeze ihamba babona uwitwa Kora Datani na Bilamu ba muneguye gusa imana iricukurira ubwa iravuga ati mumanuke yego muneguye umukozi wanyu abo bose bagibwaho n'urubanza yego simbifurije ko bagibwaho n'urubanza kandi mbivifurije byarwana bajyaho ariko Imana ibababarire yego yego aha byumvikana neza rero ku bantu badukurikiye numvaga nshaka ko tubanza gukuraho urujijo ku bantu bagize mu kiganiro twasohoye muri iyo minsi itandatu ishize bibajije kuri kira kiganiro twakoze bakagihuza wenda n'ibihe turimo uyu munsi wa none bakaba bahura na confusion cyangwa se bagira gucanganyirwa bavuga ati se ibi bintu bishatse kuvuga iki ngira ngo urumva ko noneho abantu babashe kubisobanukirwa neza n'abantu bashobora kuba barareactinze nabi bakaba babwira nabi muzehe rwose mubyumve mu buryo nk'uko abudusobanuriye kandi mutere n'intambwe muvugisha umusaza dore umugisha wabahanuzi urihuta cyane ni kimwe nuko umugisha umuvumo wabahanuzi nawo unyaruka buriya ngo mu bantu muraho kwire kwitondera ngo n'umuhanuzi arimo Bibiliya ni muri Zaburi ko nibutse umurongo ariko Bibiliya yavuga ngo yagiriye Imana ngo yahanye abantu batunze urutoki abahanuzi yego biravuga ngo ntugatunga urutoki uwo nasize ntugakore kuwo nasize urumva ngo ihana abami barimo bagagi nabandi nabami kuko bashatse kugirira nabi abantu basizwe nkuko nange nasizwe yego rero yarabahanye nta muntu wasizwe utungwa urutoki yego iyo yamuvuta wasizwe yonyine arahagije ubundi tuba dufite icyo bita iminite yego iminite rero n'ubudahangarwa duhabwa n'ijuru kuko umuhanuzi n'umuhanuzi watumwe niyagoramye imana niyo yonyine izamugorora niyahengamye imana niyizamuhengamura niyagize icyaha akora n'imana yonyine azihanira yego niko bimeze kuko imana yaramusize yego yaramuhamagaye ngo ndajamba barakore bakona kuvuga ngo bamenyangwaho ngo twakore ibyaha ngo nibamenyaho twihanira kandi koko niko bimeze akazi rero k'abantu bo no guca imanza no gutukana no kugira gute ariko full stop nibagera ku muhanuzi yego kabone nubwo basanga meza tese hari umwana umwe asanze ise yambaye ubusara mwambika ahubwo bakora icyo ngicyo yego dis bakamwambika aho kumutunga urutoki kugira ngo atagira umuntu ubone kandi wavuze wasakuje ngo se yaramuvumye yego n'abantu bavuga umuhanuzi nabi hari abavumwa kandi bakagibwaho n'urubanza nibarekeraho rero yego aha reka iki gice tugitamboke nduva cyumvikanye ahubwo tute twinjira n'ubundi mu gice gishamikiyeho umara kutubwira yuko ugiye gutangira kuzenguruka igihugu usenga Imana ngira ngo message uraduhaye rero tubwiye ko ari message y'u Rwanda gusa icyo gihe niba ntibeshye yari message y'u Rwanda kundi u Rwanda kandi urusengere yego ariko tutunga n'ibiganza muri bya bihugu nakubwiye yego nyuma yaho mushumba nyuma yaho hari izindi message zishamikiye kuri izo ngizo warakiriye wenda zituma abantu bakwiriye wenda gusenga biruseho yego izindi message twakiriye nkuko nabikubwiye nuko Imana yavuga ngo dusengere ibihugu bitandatu byari bitanu ariko vuba Imana ishyiramo na Kenya kuko Imana yabonaga Kenya ko agiye kwaka umuriro yego kandi ngira ngo n'ubu nturazima neza ubu ngubu birakomeye haracyari umunyota bari gushya bamwe barapfuye abandi bari mu bitaro abandi baratwitse ingoro ishinga bara ni abadayimoni Imana ibamaze kwereka umuhanuzi erego umuhanuzi yerekwa ibitaraba kandi cyiza tubivuga kare bigasohora n'abantu bakanabirebesha amaso yabo niba Imana ivuze ngo nimusengere Kenya nkibivuga abantu baruzi Kenya ibaye iki Kenya ibaye iki mwasengeye ibyo bihugu bindi biri ariko barabona ko Kenya ijo bundi birakubise yego
imana itarambuye ikiganza ngo ibihoshe byahitana abantu benshi yego ari abakomeye ari aboroheje ari abasore cyane abasore nta nibo bayugwamo abasore nk'abariya nibo bayugwamo niyo mpamvu ngiye iteka ryose niyo nsenga nsengera abasore rero icyo gihe imana irambwira ngo kandi urupfu ruragenda mu magira rura mu madirishya rushaka abari mu nzu rushaka abasore bari hanze dusenge duhagarika izo mpfu zishobora kongera gutwara abantu benshi ni hano mu Rwanda no muri bya bihugu rero nibyo tumaze iminsi dusengera nabyo kandi kugeza uyu munsi tugisengera tuzahagarara imana ivuze ngo nimuhagarare kandi tumaze kubona ko ibihugu byacu bitengamaye kandi bizatengamara kuko Uwiteka wabibonye niwe uzabikiza nta mwana w'umuntu uzabikiza kirazira ntawe imari ku Imana izabikiza yego nakubonye mu miti ishize ahantu hitwa Ibunagana Ibunagana ni mu Rwanda ni ntago ari mu Rwanda Ibunagana reka tukubwire ko Ibunagana na gasozi ka Kongo ariko gahana umupaka na Uganda aho bita Kisoro Rwanda ubururebe hariya cyanika buryo hiye ntago ari mu Rwanda oya reka ta Mare yamaze kumbwira kujya gusengera kira gihugu cya Kongo twinjiye kuri kara gasozi wambutse ute subwo umuhanuzi nta buri nzira Brazil umuhanuzi Imana iravuga ngo no mu kidaturwa nzahabacira inzira aho bidashoboka nzahabacira inzira buri umuhanuzi arayoborwa gutya n'Imana akagenda gutya aho abandi batinya we araha ni nkamwe abanyamakuru nkamwe abanyamakuru usanga umunyamakuru arinjiye ugasanga ari kumwe na makenga kwibaza yageze kuri makenga gute kwa makenga ari dolari kwa makenga kwa muhiga ari benshi bafite n'amafaranga menshi kwibaza uyu munyamakuru yahageze ati niko n'umuhanuzi buryo agenda ejo hari nigiye wambonana n'umuntu ukomeye cyangwa ukamburana na papa koze yabonanye na papa gute uko nahageze ntububizi we wakira ibyo sohoye gusa ibintu byo kubaza ngo yageze hariya gute se imana yangurukije yantwaye muri serwakira iri yagendaga muri serwakira agasiga amamodokari agasiga amagare umwami yahagera hakagera yanyagiwe kandi yari yatanyagiwe nta muhanuzi unyagiwe ahubwo ahanurira abagiye kunyagirwa yego akirye gihe wari musengera Kongo Nde muri gusengera Kongo turinjira gasozi ka Bunagana sinibagirwa imbeho yahanyiciye sinibagirwa umusozi natereye mfite abahungu bane baba bonsa bagenda banteruye ewe ahantu habi cyane niba arabonye yashusho mpagaze ndi kuzamuka manuka rega bajye badusabira buri umuhanuzi abari umuntu warushye ariko afite uwamuruhije kandi uzamwomora kandi uzamuhemba ni Kristo niwe rero dukorera na niwe nkorera uyu munsi nuko twagibonagana rero iyo mana ducirizira turagenda kandi hari abari gushya imisozi iri gushya mubireba tubireba na zambunda babana bakunda kuvuga ngo ni imbiri puko biri popo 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 ariko ibiganza mbitungayo ndavuga ni sinshaka kumva ibi bintu mu gihe gito cyane ndigushimira imana cyane abanyabunagana bari kumbwira tubu turi guhinga turi kweza turi gutembereza ibintu ati yajya atuhavuye erega umuntu uzavuye bararya imana ishimwe ni nka kuri Danieli bamujugunye mu rwobo rw'intare nyuma avuyemo intare barazigaburiye uzibyo bazigaburiye abanzi ba Danieli zirabarya zirangije zishima imana ati buryo umuhanuzi mutandukanye urarya yego y'umuhanuzi mutandukanye urarya prezidira urabizi munanye ndahita ndyo urarya gusa se urarya gusa ko imana igukubira aho imana ishimwe n'ukuri niko kazi k'umuhanuzi rero turabahesha b'umugisha turabahesha b'amahoro aho tunyuza agomba gusigara ibyiza ntabwo agomba gusigara induru na niyo mpamvu nabo bantu babaye nkaho basoma titre nabi y'ibyo wanditse bagomba kugarizura agatema impembera kugira ngo bumve ko ari titre warushyizeho ari kwihura n'ibyo nakubwiye byabaye kera noneho bo rero bareba igihe barimo ariko nabo ntubarenganye baravuga ati ibintu byari bikwiye kuza mu iki gihe nabo ntubarenganye buri umuntu wese areba ikiriho no mu gihe cyacyo no mu gihe cyose bijemo yego ni ukuvuga rero ntihagire uwo bitushaho ni ibyatambutse oya birumvikana ni ibyatambutse none se mesha buriya kujya mu gihugu nka kirakemo intambara imeze kuri itari na kontrole
abaturage barapfa aba aba amatungo barayatwara bajya gute kujyana nkari imana ikoresha nk'ahantu nkariya ntago byaguteye ubwoba cyangwa impungenge reka nkubwire ko imana ihamagara abanyabwoba ariko ntikoresha abanyabwoba irabahamagara ariko ntibakoresha umukristo wese ibyo yarahamagawe warubize umukristo wese yarahamagawe burya no mu reka amazina nakubwire ko burya no mu bantu habamo nibigo ry'ibyimana ibigo ry'ibyimana biba byarahamagawe ariko wajye umureba no mwitoro ukabona ni kigo rye ariko ukabona nta cyakora kandi azajya mu ijuru yego aho rero Yesu yarabahamagaye yavanga abantu imana ijya gukoresha rero irabanza ikabatinyura yego ikabamara ubwoba irabanza ikabatinyura irabanza ikabamara ubwoba ntabwo imana igikoresha abanyabwoba yego ariko yabahamagara yabahamagara yego ufite umuhamagaro kuko nta muntu nyine udafite umuhamagaro uretse afite umuhamagaro we n'umuhamagaro we ariko ab'imana ijya gutereninga ijya gutuma inga kuri umusirikare ajya ku rugambanza kumunyuza nasho yego cyangwa gako yego buriya abasirikare bo barabyumva cyane mpamvu umukristo agiranwa n'umusirikare rero n'abantu imana ikoresha irabanza ikabatereninga ikabanyuza ari ubikomeye ikabigisha kwicwa n'inzara kugira ngo nibicwa n'inzara bazamenye uko bihangana ikabigisha n'imibabaro ikabigisha no mu biboko yego no mu biboko kubitwa gusa se kubitwa bakabunura bakabakubita kabumvisha kugira ngo bazabone uko bakorera imana batinyutse yego nikose ubu uyu munsi wa none urwanda wamaze kuruzenguruka oya turacyazenguruka erega kuzenguruka turanyura hirya hino tugera ku mipaka iyo tugeze ku mupaka rero ni ibihugu bibiri niba tugiye ku mupaka urwanda n'uburundi kuko tuzageze ubundi turasengera ubundi dusengera n'u Rwanda niba tugiye ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda turasengera Kongo dusengera n'u Rwanda yego ngonda gukoresha ijambo ngo uyu muturanye arwaye arwaje kurera nawe urwaza kurera cyane ikigeze ku muturanye burya nawe kiba cyamaze kwiza ubishoboye wajya no kumuvuza wamuvuza kandi ugashyiramo n'imbaraga nyinshi oya niko bimeze banamubwira ngo impore ntabwo uvuga ngo wawa oya kandi yarwaje nawe biraza nawe biraje ari we bishaka nawe biravayo bizi wawe niyo mpamvu rero iyo mara tugeze kujya gusengera ibi bihugu turava hari agasenye nemba turajya Karagwe ujye wumva ndahaza aha n'ahandi kugeza imipaka yose tuyirangije dufite ibintu byinshi Imana iduhaye gusengera kandi igambiriye gukiza ibyo bihugu igambiriye kandi gukiza cyane igihugu cyacu igihugu cyacu cyarakomeretse ibi bikomere byose nta wundi uzabyomora ni Kristo uzabyomora yego hanyuma ibindi bihugu nabyo mugomba kubigeramo ko ari bitandatu kubigeramo nabo twageze ku mupaka ubu wagezemo ariko nka Kenya yo ngira ngo yo ntago nta mupaka wayo uri mu Rwanda Kenya yo ngira ngo ntago duhana imbibi iyo bisaba nyine kugerayo none se nduzwe tu imana iri kujya gusa cyane yuhata tuzakandagirayo yego tuzakandagirayo rwose tuhagere tuhasengere dusengere ruto umuntu utararya se mwakabyara mwe nangwa n'abandi barariye uriya mwana wa mama uriya muvandimwe ariko tuzamusengera turi no gusenga kandi no kumusengera hariya turimo turasengera kiriya gihugu bimbike ko kiriya gihugu kiri mwe mu bihugu byahani iwacu cyatanze ibihugu byacu ivanjiri yego ngira ngo urabizi ariko ntabyo uzi wowe twacuranga icyo bita radio maendeleo zarimbaga indirimbo z'imana n'indirimbo ifungura igihugu imure nasiyonali ya ndirimbo y'imana yego mfite ikibazo cy'amatsiko ninde kubaza gusengera igihugu ni byiza nk'umuhanuzi w'imana kandi imana yanyujemo iyo mesaje ariko wowe nugisengera ariko abanyarwanda bose ntibabyiteho abanyarwanda ntibabyiteho cyangwa se umubare mwinshi w'ababyumvishije ntibabiha agaciro ese imana ishobora guha agaciro isengesho ryawe cyangwa se ibihe ugirana nayo winginga imana niyite kubarangaye cyangwa birasaba ko twese dutariza umugozi umwe urakoze reka amaze guhura ijambo gusenga ko umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete
kugira umumaro iyo asenganye umwete. Nongeye mubwire ko Yeremiya yabonaga ibyago bigiye gutera mu gihugu cye, agahaguruka agahagarara mu cyuho. Hari abantu benshi duhagararanye mu cyuho, ni benshi sinanababara. Yego. Kandi noneho nkubwire ko Abanyarwanda ubu bari kumva, ntabwo ari nka mbere mu bihe bya bihe nyine nakubwiye. Yego, yego. Kuko biriya bihe byarangoye, ariko ibi bihe ibi ngibi ndi kunyura gutya, ntabwo bingoye cyane. Kubera ko benshi barakangutse, benshi kandi bazi n'ibyabaye. Yego. Erega umuntu yarigeze hanura ibintu bigasohora, niyo yongeye guhaguruka, abantu baravuga bati ariko mwitonde, njye nabibona muri comment. Mwitonde, ibyo yavuze narabibonye, aburo baramfasha gusenga. Yego. Aburo dufatanye ahubwo, twemeze gusenga. Erega Imana iyo yumva gusenga kw'abayo, na niyo izabikora. Yego. Yaduhagurutsa ngo tumare iki gihe turimo turi kuzenguruka, ntabwo yaduhagurutsa nayo ikina, nuko yiteguye gutanga imbabazi. Yego. Rero amasengesho afite umumaro, dufatanyije n'abantu benshi abo tuzi n'abo tutazi, tunabibona no mu buryo bari kudukikira. Yego. Kuzi ko ari n'umuntu vuba yashyizeho 350 ibiceri bitatu n'igiceri cya 40, avuga ati muntu w'Imana ndagushyikiye kandi kugusengera kugira ngo ibyago bihagarare. Yego. Nyuma aza kuherezaho n'irindi 150, ati reka nuzesengeze. Ndamushimira cyane. Urumva ko Abanyarwanda ubwo nawe kugushyikira kugira ngo ubone, kugira ngo tubone transport y'akabando iriya modokari izaga tuzengurutsa tugera ku mipaka. Urumva rero turababona cyane muri ubwo buryo bagenda badushyigikiramo. Baradushyigikiye rero mu buryo bukomeye, kandi n'abakunzi ba Zaburishya nzi ko ufite abakunda Zaburishya. Yego. Ni benshi narabibonye mu bihe nari ndi kunyuraho, mpamagara kandi ubu nongeye kuza n'ubundi no mu bihe biri imbere ndakomeza nzi. Hari abanyamakuru burya batambura urimo, hari abandi ntashobora kwitaba. Oya rwose, ni ariko mu bantu bagomba kumbona Zaburishya irimo. Yego. Ubwo rero nzi ko ijwi ryawe rigera kure, nzi ko abakunda Zaburishya ni benshi, abazabyumva kuri uyu muyoboro nabo badufate mu maboko. Yego. Ni Abanyarwanda bari hano imbere, ni abari hariya, bariya bari hariya ntibazitwe ba ntibindeba ngo bavuge ngo bageze hanze. Hano harimo base, harimo ba nyina, barumuna nabo bagomba kubaho, tugomba kubasengera, kandi naho bari hariya tukabasengera. Yego. Kuko ntahatagirwa n'umubisha. None se mukozi w'Imana, gusenga ni byiza kandi ni nabyo, ariko hari ikindi kintu turimo dusabwa kugira ngo ibyo byago bitazadusohoraho kitari ugusenga. Icyo dusabwa hari amagambo twahawe n'Imana mu gitabo cy'Ingoma za kabiri igice cya 7 umurongo wa 14 niko nibwira. Haravuga ngo maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye n'ibicisha bugufi bagasenga, bagahinduka bagahindukira, ngo nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarira igicumuro cyabo, mbakize mbakirize n'igihugu. Yego. Ikimana ari gushaka cyakorwa ni uko abantu bihana, tukareka ibyaha, tugahinduka, tukava mu ngeso zacu, ikadukiza Imana igakiza n'igihugu cyacu. Yego. Ngicyo ikimana ari gushaka. Amen. Tukamira nkani niwe. Niwe abantu barihanye bari bahawe iminsi itatu, ariko Imana irebye ukuntu bihanye n'ukuntu biyirije ubusa, birahindukira ireka ibyago yari igiye kubagira ntiyabibatera. Igihugu kibaho kuko bari basenze, kuko bari basenze banihanye. Nibyo bintu byose biragendana. Yego. Ntabwo twavuga ngo turasenga tutihana. Nanjye ntabwo najya imbere y'Imana ntabanje kwihana. N'abantu bangera imbere nsengera, ikintu cya mbere mbanza kubabwira ngo nimwihane. Bakabanza bakihana, kuko Imana ntabwo isubiriza hejuru gukiranirwa. Yego. Isubiza abantu bahagaze neza kandi bakiranuka, bagerageza gushaka gukiranuka. Yego. Yego. Nibyo rero bagomba gukora nta kindi. Yego. Ubwo mpisengira igitekerezo cy'uko n'abantu batuye muri bino bihugu byacu duhana imbibi, wenda batumva Ikinyarwanda, bashobora kuzagira umugisha wo kubona wenda ababasobanurira izi mesaje, kuko hari abashobora kutumva ururimi n'ibyo basabwa kugira ngo Imana ibahe amahoro. Ahubwo wowe warize, mfasha uburyo byajya bijya mu zindi ndimi. Jacques n'abandi bantu mufatanye, njyewe Imana yampaye abantu bagomba kumfata mu maboko, impawe n'abana bize bagomba kumfasha no muri ibi by'IT, amashuri yanjye ni hariya nyine nize mu gihe cya kera. Yego. Urumva ngira ngo Igifaransa nzi ni donc d'ailleurs. Comment ça va? Ça va bien. Ok. Ngako.
gako ari kwizo ndimi nazo abazaba bari hariya reka ngubwire Brazil abanyarwanda ni nka bisiraeli ngonda kubigeranya gutyo abantu bawe nti banabyumva ariko abanyarwanda ni nka bisiraeli ndashaka kwabwira ko ntaho umunyarwanda atari yego naho umunyarwanda atari abanyarwanda bari mu bihugu byose nazandi bibarazumva barajya babibwirabwirana yego abimana ishima ko babimenya bazabimenya yego yego bazabimenya hanyuma turimo tugana ku musozo mushumba nagira ngo nibarize aka kabazo iyo maze uzenguruka igihugu uri mu gisengera ku buwe bwa butumwa ni kinini umwaka urenga yego ni kinini kandi umwe n'imyaka ubwo ibiri kandi watubwiye yuko uzarekeraho gusenga ari uko Imana ivuze ngo hagarika no kuvuga ngo ibyago biracyahari ibyago se byigeze bihagarara ibyago igihe cyose Satani sinagubwe ko ari bubigaba abari gupanga ariko nanone Imana ikabizi ko kirere cyeyutse yego inka kuri yahabaye ho genocide nta muntu waruziko bwije buzacya yego mu byukuri nange nari ni mu wahigwa Brazil ntabwo nari nzi ko buzacya ntabwo nari nzi ko azaboneka ihumure umusaza nkanje nkongera nkajya ngenda ndi ngenyine mu nzira mbora umuntu ndikanga kuko ngira ngo byanafashe igihe kugira ngo nge ngenda mu nzira numva umuntu inyuma yanjye nkomeze ngende nabanza guhagarara nkakebuka yego kugira ngo nimba nanyegera mvuze induru cyangwa muteri buye kubera iki ibyo nabonye yego ariko urabona ko ubu ngenda nta wunkozeho ndajya kuri banki nkarutira amafaranga atwara mu ntoke nta wuyashikuza yego ibyo dushaka Imana ikomeza kuduha amen na amahoro arambye na amahoro asesuye abanyarwanda umuntu akibona mwundi nkumva kuri umuvandimwe akwifuriza ibyiza sinkurarije ngo nkwice yego ibyo Imana ibiturinde yego abanyarwanda twarakanzwe nane yo mpamvu benshi bakangukiye kumfata mu maboko Imana ishimwe cyane ndetse arabambwira ati yaba twa dufite amafaranga ngewe nyigugurire ngenyine yego dis arumva yayigura wenyine ariko akababara kuko ntayafite nyine ntayafite ariko nanone arabimana yakoze ku mutima nanone bafite amafaranga bazakomeza kudusinyira kuko no muri iminsi rutse kohereza 1500 urabo umuntu ufashe 1500 amafaranga menshi ubona Brazil umuntu aguha 1000 by'amanyarwanda gusa uzamenye ko uwo muntu yakozwe ku mutima kandi akunze icyo uri gukora nukuri rwose azaba gushyikiye none uwo muntu rikuye 1500 aravuga ati ngayo mukozi w'Imana nyashyize yabyise ngo nguze kinyoteri y'imodoka ugiye kugura nabandi rero nibashyireho amapine yego bashyireho ibyangwa by'imodoka simbizi ariko nibayambike nyine bayambike Imana yabishoboye mushumba rega ndimo ndaboniza nibagumye bashyireho iraza kandi biranakwiye biratunganye kugira ngo dukore umurimo w'Imana ko bazigurira n'ibisambo ko bazigurira bari abazisambanisha bazisambaniramo ko bazigurira la babandi rero igikoresho kizadufasha ntawabura kudutera inkunga yego ntabwo nasoza kino kiciro wenda twinjira muri icyo ngicyo cyo kwitanga tutara ntakubaje iki kibazo wenda mu ma message ukunda gutanga na ama message akomeye abanyarwanda ndetse nabo mu bihugu by'abaturanyi dukwiriye kumva twitonda tukanitondera tugafata nibe cyo byo kubisengera ariko harimo abantu bakunze kwitwa ibigarasha cyangwa se bakunda kwitwa abanzi b'igihugu bakunze kwifashisha izo message zawe ariko bakazitwara mu buryo bunyuranye n'uko bazivuze nagira ngo mubaze ese iyo ibintu ubyumvishije bikugezeho gutyo mu buryo bunyuranye n'uko wowe uba watamukijemo message ubyagikirute reka mvuge aya magambo umuhanuzi icyabira nkuko nakubwiye nuko ijwi rye risohoka kandi rikagera kure no kuvuga ngo umuntu wese aho ari ku isi afite gutanga comment kuri izo message uko abyumva yego baba ari abo ngabo uvuze ngo bitwa ayo mazina njye sinjya nshobora kuvuga ngo umuntu ni kigarasha oya ariko nzi ko habaho ikarita bakina hakabizirya n'izitarya izo zose zibaho rwose abo rero
bakomanta ku byo umuhanuzi yavuze bakabifata ukundi yego twabasabira ngo bajye bumva neza icyo umuhanuzi yashatse kuvuga ibindi byabaho by'ingaruka nibo zagaruka njyewe naba nigaramiye konje navuze nuwamfata ati sobanura ku byo wavuze nahagarara ku magura be si ubwambere kandi njyewe mburanye no mu rukiko mburanwa ubuhanuzi kandi abacamanza bakangira umwere kubera iki Imana nayo yamanutse irababwira ati uyu ni umukozi wanjye yego yego hari abantu Imana yagicishamo message akomeye afitanye isano n'aya n'izi ngizi urimo natambutsa ariko wakumva uburyo babivugamo wakumva n'imbaraga babishyizemo babishyiramo wakora analyse nk'umuntu mukuru ukabona mu byukuri umuntu ari kuvuga ameze nk'uwishimiye ibyago byenda gutera igihugu cyangwa se byenda gutera akarere turimo ariko uburyo ubivugamo ubivuga uvuga ngo dutabaze Imana kugira ngo ibyo Satani agambiriye gukora mu gihugu cyacu ntazabigereho yego ese abahanuzi muri mu bice bibiri cyangwa harudakora nk'uko Imana ibishaka wihangane kubibaza gutyo no kujya mbariza abantu reka maze kubira ko abanuzi ari benshi kandi umuhanuzi agira uko hanura haruhanura ibyo yiyumvamo haruhanura ibyo yabonye nk'uko wambaye umupira w'umweru ngavuga ndi ni president abona bambaye umupira w'umweru yego ubwo ushatse wambwira utari kubana wubonye haruhanura rero ibyo yiyumvamo hani uhanura ibijyanye na sentiment yego ibyo yifuza byaba harabifuza ibyago president ariko anababyifuza ntibazi ibyo bifuza kuko bibaye ntibyamusiga ntibyasiga se nibyasiga nyina byasiga muri umunawe byasiga imitungo no baraba no butayu bagenda baba mana nazana barazana bahanura ngo igiti kiraguye igiti twagihanuye kera cyaraguye nibiye kitaraguye cyarasibye yego ibiti biguye bihora bigwa hari uwabihanuye amahirwe ye ari umwagoronome aravuga ati nyinabwiraga abantu gutema ibiti batangije ibidukikije ariko abanyarwanda babwira ko manate babumva nabi ndababwira gutema ibiti ntibangize ibidukikije ati kuko baratemera mu mizi yego yaranabatsinze kuko yari afite icyangombwa ko ari umwenjeniyeri yego ariko akaba ari umuhanuzi ati kiraguye yego igihe bamufunze rero ati ariko njyewe nibyo nize murandenganye ndavuga iby'ibiti aho ngeze hose repetition ni ibiti komanda murandenganye yego ngira ngo uwafunzwe ni pasteri wayoboraga aho hantu wari no muri ayo masengesho yego rero niba mibyo bahanura ntabwo tugihanura iby'ibiti kandi iva ku giti dore umuntu ubundi uguma ku giti kubera iki yego rero reka mbwire abahanura ko ubu hari n'amategeko areba abantu cyane nuhanura nabo uzagonga itegeko kandi nurigonga rizahindukira ryo rizakugonga njyewe rero nahanura abo bana kugira ngo bamenye uko batwara iby'imana kandi iby'imana si ukubivuga ari ukubishyiramo imbaraga cyane si no kubivuga wishimiye ko byasohora ahubwo ubabazwa nuko iyo ari bibubazwa nuko byasohora yego ndetse ukanasenga mana ndabihanuye ariko ibyari bikwiriye ntiwemere ko bisohora uzahanura ubundi yego njye mu myaka ndimo nuko ndi guhanura yego nuko ugira umusore hari igihe navugaga rwose nka kera babyita ngo nukuvugisha inani na rimwe kavuga pe kandi bakanabibona bakanabibona yego ngira ngo niyo mpamvu ubuhanuzi bwanshyize muri hiti mbese ndamenyekana nuko nahanuye barabibona ndagira ngo wenda tugane ku gice cya nyuma turimo tugana ku musozo hari umugisha umuntu adakwiriye guca hejuru cyangwa se adakwiriye kwirengagiza wo gushyigikira cyangwa se gukorera Imana mu buryo bw'ibifatika cyangwa se bw'amafaranga waza utubwira ko hari igitekerezo cyazanywe n'umuntu nawe kandi siwe n'Imana yamukoresheje kugira ngo bikorohere cyane kuba wabona uburyo bwo kwideplace cyangwa se bwo kuba wabasha gutambuka mbere y'uko wenda dukora icyo gikorwa reka mbanze nsabire umugisha umuntu witanga agatanga imodoka ye sintegeza ko wabona ubushobozi bwo gukodesha imodoka
yo guhora ugenda tanga cyane bureho tugiye duherekezwa n'imodoka eshanu wow yeah barazitanga rwose bakaziduhereza hari n'abadukodeshereza yego iyo zibangiye baradukodeshereza bakare kuri 300,000 bakature kuri imodoka ritumarana iminsi ibiri yego barahari cyane barabikora barahari rwose abantu rega bakangukiye gukorera imana baranabishaka nage niyo mpamvu ndi kubasengera mbasabira kugira ngo imana nayo ibasupporte ibaho umugisha rwose abo bantu imana ibaho umugisha kandi ikomeze kwita ku mirimo y'amaboko yabo hanyuma igitekerezo ko cyaje ari ukugira ngo bakubonere imodoka yo kugendamo birumvikana imodoka igomba kuba ikomeye kubera ko ahantu umuhanuzi agenda ntago ari kaburimbo gusa hagomba kuba ari mu misozi ari mu bibaya ari mu gishanga ari ahantu hagiye hatandukanye ntekereza ko ari imodoka ikwiriye kuba ikomeye bije y'imodoka igomba kuba ari nk'amafaranga angahe kugira ngo wenda n'abantu badukurikiye uwitanga yitange azi intego y'amafaranga yifuzwa kugerwaho mfite umwana w'umutekinisiye hariya uba mu kanama ka tekinike ngengera akanama kari komite ka komite gashinzwe tekinike y'ibyo bikorwa byose yego harimo umwana umwe ngira ngo twazanye hano yitwa Wazabi akwegere noneho bafate ka mikro agire icyo bivugaho aha ngira ngo reka tutaramwakiraho gato cyane hari aga flyer ampaye ngira ngo ni nako turi buze gushyira kuri video haranditse ngo ni projet yo gushyigikira umuhanuzi w'Imana Meshake Gatabazi haravuga ngo utange uko ushoboye Uwiteka Imana izaguhemba birushijeho shigikira umuhanuzi w'Imana Meshaki Gatabazi mwivuga utumwa arimo arakora ukoresheje uburyo bw'amafaranga bwo kohereza amafaranga uburyo bwa mbere ni word limit n'abantu bo hanze bashobora koherezamo amafaranga atajya kuri telefone direct muri mobile money ni 0 7 9 40 8 hanyuma ku bari mu gihugu hagati cyangwa se no mu bihugu bidukikije babasha gukoresha mobile money n'ubundi ushobora kuba kohereza ubufasha bwawe kuri 0 7 9 40 8 8 hanyuma ushaka kohereza kuri Western Union wakoresha amazina ye Gatabazi Meshaki nuvuga ngo Meshaki ukuntu babyandika abanika MEHA na C hanyuma ukayohereza ariko ntekereza ko unakoresheje MoneyGram naho byakunda ukoresheje amazina ye Gatabazi Meshake hanyuma na RIA nayo amafaranga yabasha kumugeraho bwa buryo bwose umuntu akoresha yohereza amafaranga wakoresha aya mazina Gatabazi Meshake hanyuma bakoresheje ijambo ryo muri Bibiliya rivuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa bugiye kwira n'iyo umuntu atakibasha gukora Yohana 9:4 hanyuma baravuze ngo dufashe umukozi w'Imana agure igikoresho azajya yifashisha mu ivugabutumwa igikoresho nta kindi ni imodoka yo kugendamo kubw'impamvu abantu mwese muzi impamvu ya mbere nuko ntabwo umubiri we umwemerera kugenda kandi naho yaba ari muzima 100% ntabwo zirangendo yazibasha agenda tegatega cyangwa se abasha kugenda n'amaguru ahantu hamwe namwe kuko murabizi ko hari aho imodoka muri Rwanda zitabasha kugera imodoka ndavuga imodoka zikora transport cyangwa se imodoka zitwara abantu muri rusange hari aho zitagera bisaba yuko ukwire kuba ufite imodoka yawe kandi no mu bihugu bijya bitandukanye azagenda ageramo murabizi neza ko iyo ufite imodoka yawe ushobora kwinjira mu mpaka umwe ukajya mu wundi kandi ugakomeza umurimo wawe neza nta gisibya rero ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo dushyikire umukozi w'Imana umuhanuzi w'Imana akomeze uno murimo mwiza wo kwingingira ibi bihugu byacu kugira ngo Imana itange amahoro iburizamo imigambi y'umwanzi Satani ari nako akomeza kugenda abwiriza abantu ubutumwa bwiza kugira ngo twihane duhindukire hanyuma inkota y'Uwiteka itabasha kuturya umukozi w'Imana iki kikorwa cyo kuba umuntu yagushyigikira ni ikimana kikubwiyeho ku bantu bazabasha gukora uyu murimo mwiza
ikimana yakimbwiyeho nuko ababikora babikunze imana izaba kubira inshuro nyinshi cyane hano mu isi ndetse bageze no mu ijuru babikore n'umutima ukunze bakiranuka imana ntikiranirwa ngo yibagirwe imirimo abantu bakoze rero bazahembwa kandi imana izabishyura kuko bakoze umurimo w'Imana ubino umurimo w'Imana bari gukora umurimo w'Imana bari gukora simeshaki bari gukorera oya yego nzayicaramo nge hari ari kugenza abanyicaye b'Imana izabikuriya babandi babikoze cyane rero izabahemba yego cyo nicyo nabatangariza kwa yewe nushyizeho na wa mwana washyizeho 500 umwe nakubwiye azabihemberwa na wa mukecuru washyizeho 1000 nure washyizeho 500 n'abandi bagenda bateraho banaga bose imana izabibahembera yego imana iwe umugisha mwinshi cyane rero kuko namwe mugiye kuba inzira nziza yo guhabwa umugisha n'abantu b'Imana ntekereza yuko ufite gutwa kwere kumva icyo umwuka abwira amatorero kandi rwose tugire guharanira yuko umugisha w'Imana utugeraho murabizi ko hari abantu benshi bagenda batanga amafaranga ku bantu badakora n'umurimo w'Imana nk'uko bikwiriye usanga uhuye n'umuteka mutwe ari umuntu umwe ari umuntu umwe yageze guhamagara arambwira ati prezi ati nimero z'umuntu w'umuhanuzi uyu n'uyu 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 ati ndakwinginze mbabari ruzime atariko ati ndabizi neza yuko ari umutubuzi ariko kubera yuko nabuze uko ngira zime n'ubundi amafaranga yayamazeho n'ubundi nongera mvuga icyo gihe narasetse kwihangana birananira ndavuga umuntu n'umutubuzi nawe urabizi none uracyashaka nimero ze ati pfa kuzimpa n'ubundi nabuze uko ngira rero urumva abantu bajye batanga amafaranga ku bantu batuburira abantu cyane yego ariko igihe kirageze kugira ngo noneho umuntu abiba ahantu azabasha gusarura dukorera imana ahantu tuzi neza yuko umurimo ugiye gukora uzagira umusaruro mu bwami bw'Imana ndumva rero n'ubundi twasoza ariko kandi n'ubundi sinzi niba ino nimero ariyo n'ubundi umuntu ushaka kugushyikira ashobora no kuguhamagara kuko hari abantu usanga inshuro nyinshi mbere y'uko akohereza amafaranga agomba kubanza kumenya niba koko nyine mukabanza mukavugana hari ya nimero bateraho inkunga kugira ngo hari nayibabwiye ariko twanayibasubiriramo nta mitegeko bihana mitegeko bihana ni tuyisubiremo iyi ngiyi n'ubundi 0 7 40 48 48 urumva icyo nari mbajije ni ukugira ngo umuntu ushobora kugira impungenge iyo nimero kanjye isobanureho yabaruweho amazina yanjye ni yanjye yego ariko kuko ibikorwa bifite akanama kari tekinike kari gukusanya ni nabo bashinzwe no kuzagura niyo modoka tukanayimurika n'umunsi tuyimurika nawe uzabuhari yego kuko nawe wadufashe muri byinshi kandi n'ubu uradufasha no kuri iyo modoka mu yoneje dikanya ko ufite icyo wemewe uzayishyiraho yego reka mvuge ko rero iyo nimero ifitwe numwe muri ako kanama gashinzwe tekinike yego bazajya bamuhamagara azabitaba azabaha n'ibisubizo na niwe woriyanta abantu aho ndi ushatse cyane arakubwira ati genda gutya uramugeraho kandi yohereza abantu benshi bakangeraho yego arabo ari hanze ampuza nabo nagerageza kuvugana nabo utambonye kuri iyo utelefona 0 7 8 2 5 2 8 20 iyo niyo nimero nayo nshakirwaho cyane ariko ku bantu basengerwa yego ariko inkunga yo ica kuri ziri ica kuri izo ngizo ngira ngo ntihagire umuntu uzagira impungenge arabisobanuye neza hanyuma igisigaye no kugira ngo dukurire umugisha w'Imana ariko tukomeza no kwibuka iby'Imana arimo iravuga twihane duhindukire kugira ngo ibyago bitatugeraho hanyuma dukomeze kuba maso kuko n'ubundi Kristo ari hafi kugaruka reka rero nemerere umubyeyi wacu n'ubundi adusoreze adusengere Imana murakoze reka tubasengere bakunzi ba Zaburi nshya mukomeze mukunde umurimo w'Imana mukomeze kandi
mukunde zaburi nshya nk'ikinyamakuru cyiza imana yaduhaye mu gihe nk'iki nacyo gikeneye gushyigikirwa mana mu izina rya Yesu Kristo w'umugisha Brezile w'umugisha uriya mwana ufata kamera mwami Yesu ufasha umuhayiti ufasha abantu bose bamerekeje turi kumwe hano ubaho umugisha kandi ntambwe bateye mwami Yesu ubandikire mu gitabo cyo mu ijuru cy'imirimo cyandikwe kugira imirimo bakora bazayihemberwe uwo mugisha badushyikira bose rero no muri iki gikorwa cyo kutugurira imodoka izadufasha kuzenguruka ibi bihugu tugera ku mipaka kandi udushoboze gutwara umurimo wawe neza no kuzagusezeza neza kugira ngo tuzawuhemberwe tugeze mu gihugu cyo mu ijuru abumva bose ubaho umugisha shyira mu bikorwa ubaho umugisha n'abazabyumva basemuriwe nabo umugisha w'Imana uzabagereho urakoze abana natwe rero uyu mugoroba mu kanya turagenda aho twaturutse aho twavuye tuzana guhura n'umugaragu wawe uradushyitse amahoro tuzongere guhura turi bazima dushima Imana tubisabye Imana twizera mu izina rya Kristo umwami wacu shalom shalom shalom.